Ubundi kino cyapa ni icyapa wakita ngo ni ibyapa ngarurarumuri, bishingwa ku muhanda cyane nko mu ikorosi cyangwa se mu muhanda mubi bigaragara ko bahaca bazenguruka, cyangwa se mu gihe uri kuva mu muhanda umwe ugana mu wundi, bigaragara ko utashobora kurenga umuhanda, bizasaba gukata iburyo cyangwa se ibumoso. Ariko umumaro wacyo nyakuri, kino cyapa ngarurarumuri aho cyashinzwe hose kiba gishinzwe kugaragaza aho umuhanda ugarukira. Mu gihe cya nijoro iyo kimuritse amatara, kubera ko kigarura urumuri, kirareflectinga, gihita kigusubiza imirasire ugihaye, noneho ugahita ubona ngo umuhanda ugarukira hariya. Biragoye ko warenga umuhanda rero, kubera ko aho baba bamaze kukwereka ko umuhanda ugarukira ari hariya. Bivuze ngo rero ninkibona nzaba mbwiye gukata iburyo cyangwa se ibumoso. Simbitegetswe, simbisabwa, nta nubwo mbibujijwe, ariko bari kumburira yuko sinzarenga hano ntarakata iburyo cyangwa se ibumoso. Bisobanuye ngo ni icyapa gishinzwe kugaragaza aho umuhanda ugarukira. Urugero, nk'uko wambwiye ngo uri kuva mu muhanda umwe ujya mu wundi, bagaragazaga ko nyine uri kwinjira muri T junction, nyine ni mu muhanda urasuka mu wundi ariko umeze nka T. Bisobanura ngo uko byagenda kose urinjira mu muhanda ukata iburyo cyangwa se ibumoso byonyine gusa. Ibi babyita rero ibyapa ngarurarumuri. Uzabona no kuri dodani barabishyiraho, cyangwa se ubibone cyane nk'ahantu umuhanda usa nk'aho bashaka kuwura ikintu runaka. Ibi ni ibyapa bita ngarurarumuri. Menya kandi usobanukirwe amategeko y'umuhanda. Kino cyapa nizera ko usobanukiwe neza noneho.